Dore ni gutya, dore uje urayicunga wirebe. Baramutse bayibye, nzovu, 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 uzi n'aho ivuye? Ni ukuguhina. Mbikubwize ukuri, uragira gutya. Ndayicunga nk'uko umuntu acunga ikabutura yambaye. Eh mama, dore uje urahoreza muno. N'ingofero umpaye? Oya, none si wakinywa ari umuriro? Abandi nimba bafite ibikose, ntugikose hano wagikura he? Uje urahorezamo. Dore baduciye ntabwo kujyago nagabuze, ariko ejo ningishura uje urariramo n'ibiryo. Hari ikintu, nta kindi cyo hambara, tugenda. Caho ngaho, caho. Nyoko yewe, muzehe none yanyice we, gurude y'abandiriye koko, yewe yewe. Muzehe aranyice koko, ko namusi mbega abana b'abagome we koko, ngize kutajya ku ishuri, ngize gurude y'aba, muzehe aranyice none ndazibandwa nziganisha koko. Ishati yawe n'ishati y'ishuri barayitwaye muzehe. Yesu we, ndabigenzane koko we? Ubuze mbakurikirane, ndabavanayo koko we? Inkweto zanjye zose muzaranyica, ngira urukwe, ariko urukweto rwe ndarubonye. Aranyica we muze, ndahinguka mu rugo.